Buriyane, nyuma y'uko tumenye yuko aho uba uri hose uba wasinze, haba mu tubari aho uba urimo uradija uba wasinze, twongeye kugufata wasinze kandi utari kudija. Ariko njyewe ntabwo ndija muri buriya bubari, twe twari dufiteyo ntuza kuri Skol. Kuri Skol, Skol ariyo yaduhaye akazi. Ceceka aho ngaho twabyumvise. Reba nk'ubu ngubu, dore hari n'ahandi hantu bagiye kukujyana kandi ushobora kuzajyayo. Ndabeshya? Reka bakubaze turebe yuko utazajyayo. Bimaze kugaragara ko ukunda gusinda, cyane ko n'ubu ngubu wasinze kandi ukunda amagambo y'urukozasoni. Kubera ko muvuga ibishego. Ariko Buriyani, reka nkwereke, Buriyani, nzagutwara Uganda ufunge imishumi yanjye. Muceceke aho twabyumvise. Nimukomeza murahanwa bikomeye. Ikindi kandi biri kugaragara yuko hari ahandi hantu mugiye kujya. Ngiye kubanza nkubaze gatoya mbere yuko mugenda murakubitwa. Ese ubundi ahantu mukunda gukorera ibyaha no gusindira ni hehe? Hano Nyabugogo no ku Gisimenti, so hiti so wariye hiti. Musohoke aho ngaho mugende. Mugende mujye Nyabugogo n'aho ngaho mu Bisimenti musanzwe mukorera ibyaha na ya magambo mukunda kuvuga. Ese muri biriya bintu byawe wirirwa uvuga, ko n'ubundi uvuga iby'ibitsina gabo n'ibitsina gore, ibishego, abaryamanye n'abataryamanye? Musohoke mwandaya mwe. Ibyo bintu murabihanirwa kandi murakubitwa inkoni nyinshi. Bimaze kumenyekana ko ubukingirizo mubugendana munabubitse ndetse munabuhanahana, ngo mwereka n'abantu uko bukoreshwa cyangwa se mukabafasha kubukoresha. Ibyo ntibyemewe. Agakingirizo naguhaye ko n'ubundi wawumaze. Wazazanye ubwo bukingirizo. Yego, nkazana na dick yanjye. Tuzakore. Ukabereka ukuntu bayamba. Tuzakorane. Uretse gukubitwa inkoni 5000, nta kindi kintu mukwiriye, ndetse mukanasubizwa hasi mukajya ku isi n'amaguru. Ikindi kandi biriya bintu by'ubusinzi n'ubusambanyi mwirirwamo muzabihanirwa bikomeye. Ngiye kubareka, ubundi ubutaha muzakubitwa bihagije. Burere, buriya ntabwo naje kugura agakingirizo ngo ngiye kugakoresha n'abakobwa, naje kuguteza imbere. Uburyo bakoresha n'abahungu. Wa musore we rero, ntibigaragara yuko ubwo bukingirizo wagiye kugura wari ugiye kubukoresha ubusambanyi, urabihanirwa bikomeye. Ikindi kandi urakubitwa inkoni 5000 kandi urasubizwa ku isi n'amaguru. Ugiye gusobanura icyo ubwo bukingirizo wabukoresheje nyuma yo kubufata. Oya, nari nje kuguteza imbere, just kugira ngo ubukingirizo, kubera nakumvise urimo uravuga ngo buriya bukingirizo ngo mwabusigiye nde, ngo uko nabuguze mwaburangura, ngo bukaba bugiye gusuga ukuntu naje kugabanya.